All right, good evening, beautiful people. This is Blaze alongside my sister right here. Yitwa Jacobine. Ndetse ngabandi kumwe na DJ Colombe as usual murabiziko umunsi nguyu nguyu Imani baremye twishime ndetse tunezerwe tuba tugarutse amwe mu makuru y'abastar batandukanye ndetse ukarebukana sanga tugufitiye n'umutumirwa uyu munsi rekamere kuri Jacobine. Jacobine, mezu tese. Sha. Sha ubusanze. Nawe Imana. Uyu munsi ni tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi. Kanaga kabisa yaracyira gutaka fresh. Sema haleluya. Amina. Amina. Ni fresh. Ni fresh. Mese neze itariki ni umunsi u Rwanda rwabonyeho ubwigenge. Eh. Ni ukuvuga ngo shize imyaka 58 you have to celebrate it. So. Of course. Niyo mpamvu natwe twese twikoza ahantu duta tubazanira umuntu nyine watangiye nawe muzika kera ukari ugasanga yatangiye. Ku ma true story. Ibase none uwo ngakiragiye abari bwo yabyaye umwana mwari kwa mungana. Colombo meze neza. Eh ni fresh se Colombo muzika no mutse se ngo biraba bimeze bite bro. Kombona kombona ukonje. Ehe. Sinagiye. Papa je arabivugaga. Aho ni sawa cyane. Alright, reka twihute cyane muri the play tudatinze dore ko iminota nayo bayirukanka buryo umwanzi w'ibyishimo nyine ni cyagihe kiba cyirukanka kugira ngo tutaguma turi kumwe. Ahangaha tukufitiye umuntu bita Queen amaze igihe kinini mu muziki dore ko abo bari bari kumwe benshi bo baranaryamye mu rugo cyase wenda arimo ba papa nyabade mama nyabade cyangwa ariko rugeze kuzura gutya gasura arongera arabura kwa Sandra Milaj Sandra ugiye ariko nawe yaraje aduhereza amahit abantu yakoranye na Jay Polly akorana na Riderman akorana na Jason nkuko bari bari kubibona ubundagera ari iryamira ubundagera inshingano z'ibinshingano niko uruno munsi niba yagarutse niba nawe yaje kutureba turaza kumubaza byinshi dore kure bugasanga umuziki wacu ahantu uri gupfira hari abantu twakwita ko ari mwishiga cyangwa se amashiga agize umuziki wacu ariko ugasanga ino minsi ntago bakora cyane nkuko byakabaye bimeze bityo bigatuma nta nabasimbura bagaragara nkubu abakobwa bakora hip hop sha biragoye cyane Sandra Milaj abaretse ngo beretse banze kubwire turebye hardcore hip hop yari hari kirage niyo dufite ubu ahubwo wenda biratandukanye cyane niyo ugiye kureba muri hip hop yakorwaga ikiri igihe cyangwa se indirimbo za kirage yirega ibihe birahinduka bijyana nyine n'ibigezweho kabisa ntago twavuga ngo nta rafiki wundi dufite ngo kuri uno munsi hanyine hari igihe kiwe cyagezeho kirahita ariko ikiza kiba gihari njye nshima n'Imana nuko wenda n'umuziki uri kugenda utera imbere bityo wenda n'uwo rafiki w'icyo gihe wari uhari wenda akomeza agira swag akazanageza kuri ya level yarageze n'ubundi dore ko burya gukura usubira hasi ni bibi aho gukomba gukura nyina atari nk'isanzwe n'ubwo gukura nka wine cyangwa se nk'amavuta uko kunyina iminsi ari ukuntu wine ukuntu igenda ikura igenda iryo wabya wenda jyo baza korombo zimwe ababizi ariko wenda twebwe izo zose zo nguru ryo mba nazi kuyi ugira ngo sinabaje all right reka rero umubwire ko ushaka kubaza ikintu da Queen uri kubona social media ni BTN TV Rwanda na hantu hatandukanye angani Facebook ndetse na Twitter urebye kuri Instagram ni BTM TV 250 cyase 250 hano biraza gutuma uduha ubutumwa dushobora kwakira telefone nk'ebyiri wenda abantu bakaza no kuza kugira byinshi bamwibariza dore ko telefone burya niyo icama burya abantu benshi bamuzi aranatubwira niba yarigeze abisugi nako yarakira isugi cyaje ari mbandirimo sinagiwa urumva nibazo byinshi genda cyabifite reka twihute twigarukire kuri BTM TV kiganiro ni the play turaza mukanya turi kumwe na Da Queen umwe mu ba rapper bakobwa bamaze igihe ndetse banakimaze n'ubu bagihumeka Jay Polly n'ujye uvuga ngo aracyari harahumeka kabisa a trésor alright ngira ngo urabibona ko Da Queen twamaze kumuzana reka mbanze mukwakire neza uyu munsi nige nakira ariko kabisa mense umaze iminsi wakira abasore mbona nawe ibintu babishushyemo umeze neza nange Da Queen karibu wambaye neza thank you so much ninde wakwambitse si wewe wenyine cyangwa harimo na joint wenda shop runaka yes harimo shop ariko njye niyambitse gusa iyo shop niyo mpaheramo niyo oya nanjye ndavuga shop niyo ariyo yakwambitse cyangwa wowe wagiye ukigurira ukiyambika niba atari ukwamamaza nayo mvuga kukigira ibintu byiza oya oya kereka ari yawe ubwo ni wowe ubwo ni wowe wiyambitse reka tujye ariko washyize amafaranga cyangwa muri iyo shop yes baby amafaranga n'ubundi ufite rege igihe watangiriye nawe ibintu biba bigaragara umeze neza ariko
kabisa no mugoro urasa neza ahubwo niyo mpamvu oya birakunda birakunda sanitizer twa twazikoresha namukanya turongera tuzikoresha urumva nkeka ko nta kibazo cyakirimo cyane iyo wamaze kwiprotecting aha the queen reka twitangirire umuziki wawe carrière yawe biragaragara ko yatangiye kera the queen yaje ryari imyaka yo ni myinshi nange ndabiza akora abanyarwanda bakina gukunda bakeneye kubimenya kumenya giye wazi the queen numuhanzi kazi gukora hip hop natangiye mu 2010 yego ya 2010 magarika mu 2014 imyaka ine yonyine imyaka ine yarayikubise kuko nabagafite message igize iri nkunda kurimba true story ibintu byose ndirimba byinshi byarabaye niyo mpamvu bikiri mu mitwe y'abantu akandi kurayiki n'abantu bakinjoye yego izarinda isaza kuko it was the true story kabisa hop nazanye nayo ni true story nkeka kitazava mu mitwe y'abantu kabisa reka wenda twihute cyane da queen yurebye abakobwa mwatangiranye industry hip hop ahantu byari bikomeye dore ko hari abantu bari barakabye ikibuga arimo ba Miss Jojo ari abakobwa twari tuzi nyine eh bari za kamikazi noneho mwebwe mu bumuzenye style cyane no kugura ndagira ngo nkubaze hari abuje umenya makuru yabo niba urukamenya nka babiri ngo wenda kana ka wenda afite mwari inshuti ni inshuti zanjye muravugana wenda reka duhere wenda nkwibariza reka duhere kuri sini wenda yeah even like ni nta n'iminsi itatu irashira mu tuvuganye cyangwa one week kabisa aha reka twihuta sanzamirage utara eh okay ko uvuga ngo sanzamirage n'ubusanzwe ntabwo twari tuziranye ntabwo mwari inshuti groupe yawe se yo bimeze bite groupe hari groupe hari groupe niba ari groupe mwigeze gutangiranye the queens yeah the queens ariko se buriya nibyo bimeze bite groupe yabaye yamaze nk'igihe kingana gute actually twaje nka the queens ego noneho mugenzi wanjye twaririmbanaga afite talent yo gukina amafilme akina movies kuri Ninana akina muri City Maid so uriya ni wowe e buriya Senana nawe buri cyane nabyo si Nana yararirimbaga wowe akandiko rya jambo akandiko ni na Riderman akandiko ni na Riderman so rya jambo twarayikoranye na Deja arabizi ahubwo yakundaga gukina movies cyane kuko twari abana cyagiye twari abana bato buri wese yarashakisha njye rero nakundaga kuririmba nawe akunda gukina movie rero ahita akomeza muri biriya nanjye bitakomeza mu bindi bize gutya bivuga ngo iriya tsinda sinzi ko ryabayeho njye nari tsinda ryabayeho ngo ni ejo ujye uvuga ngo bimwe byanjye muziki regara umuziki uba wararyoshye ahubwo ukavuga se yararimbaga cyangwa yararapaga rya jambo bararirimbaga nayo ndirimbo ya mbere actually iyo ya mbere 10 Hey, yari ya mbere niyo ya mbere uhagarika muri 2014 yego icyo gihe tumajije gutandukana nahise nkora indi ndirimbo yitwa ikarita umukino w'ikarita uraryoha umukino w'ikarita uraryoha ivaho nkora kandi ko na Riderman isugi gutyo so we rero yagiye muri biriya bya movie nanjye nguma muri music kabisa reka twihute noneho duhite tuza noneho imyaka ine ishize yego ndakwina imyaka ine ishize wari waragiye kwa ko jewe narakubuze rwose wenda jewe ubwanjye imyaka ni itandatu uri kumva guhera muri 2014 imyaka ine mu muziki guhera aho ngaho nagiye ebana nka zahe nahise ibintu byinshi cyane byarabaye kuko now I'm a mother of two nagiye mu rugo njya muri farming mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi ariko nyine talent fashion ubwo nararebaga narakurikiraga music nareba abikora neza abikora nabi cyaka umuntu ushobora kuza kunsimbura ndamubura ngakore true story ndamubura ahubwo susika ni nabyo kumusimbura uzana true story muri hip hop noneho injyanira njya sinzi niba tugeze kuri hop kuko niyingaruye oya oya pubiye ntago turageraho yabuze umusimbura ariko hari abandi yabonaga baririmba neza cyangwa wabonaga nuko bikorwa nuhe mukobwa wenda tureke kujya ku ruhande rw'abasore cyangwa se abahungu nuhe mukobwa wabonaga rap ukavuga ati cyakoze ibintu nubwo atarimba true story ariko harabizi rap imurimo aho bari mvugo hafi ya uwo sinimwe mwavugaga ndakunda imirapire yiwe Young Grace imirapire yiwe Pasi
Sandra Mirati bageza gari kurumba ni okay reka mbikire muri rusange twakuza abasimbura rwose yuzanye hip hop yigitsina gore agakaya indi yacu abandi bavutse nyuma yacu kabisa ndakwinneka twihute cyane hari indirimbo yawe yitwa isugi isugi wenda reka tunayigarukeho dore ko bigaragara nkaho indirimbo irandirimbo igaragaramo ibintu byinshi bitandukanye amagambo akakaye reka wenda tuyiganireho nayo kugira tuze no kureba n'abakunzi bawe n'icyo babitekerezaho ndakwinira indirimbo suririmba wari isugi kuko nubu ngubu biragaragara sho kuri isugi n'ubu nubwo nyine umubyeyi nubwo wenda ufite ababebe oya uracyari mwiza n'icyo ari kuvuga manager kwa prezi sonji bisabantu iki eh ngaho ratanyibwire kira jese warukiri suki yari true story nayo kabisa eh iyo inori si yumbishe no nanye kuvuga ngo true story zakubayeho gusa cyangwa yari nini ndi no urumva akandiko twanjye byabayeho nonzi yari ndi ndimba akandiko neza hanyuma isugi It was my first time to go there. Ngezeyo mba disappointed kubera ibintu ntago nari mbimenyereye mbona kwa muganga hari abantu baba ariyo babuze amafaranga yishyura ibitaro kandi babyaye kuva mu bana banjye harimo uruhinja harimo umwana ukiri muto yaso wasangaga harimo abantu twabyariye rimwe bo bakiri mu bitaro bako babuze amafaranga yo kwishyura so mbona ibyo ibintu byinshi bigiye bibabaje ariko noneho hari story nabonye yo mpita mfata urupapuro na bike indirimbo nayandikiye kwa muganga iyi hop nasanze hari umwana uriyo umwana urumva ndi umubyeyi it was not easy for me to say that mbona umwana nyine atuye mu bitaro for the rest of her life umubyeyi we yaramutaye mu ishyamba rya Jari arangije amuziza ko yari afite ubumuga mu mugongo umwana nyine atuye mu bitaro ntacyo sorry iyo mbivuze ibyo ngira emotionze kuko byarambabaje cyane mbona umwana atuye mu bitaro arangije do nuriya ndabona nk'umushizeho nuriya munsi nabonye ibintu ntazi byangabiye muri music yeah that's the one kabisa uriya mwana bivuga ngo ino ndirimbo wayiririmbye uhereye kuri uyu mubebe nyine yeah uyu mwana yaravutse nk'abandi ababyeyi be baramujugunya baramuta ubu atuye mu bitaro bya Kibagabaga so naramubonye numvise story yiwe birandenga mfata urupapuro na bike uriya munsi niwo nanditse indirimbo yego iyi ndirimbo hope yakozwe nande ninde waba wayitunganyije amajwi Medbeat hanyuma video ni Medisane kabisa video ariko ntirasohoka ntabwo video irasohoka ubu hasohotse video lyrics yego ariko tukiri kuri uriya mwana mbonye ari umwana ari mu kigero cy'imyaka ingahe sorry umwana yo mwivuzeho sorry ari mu kigero cy'imyaka ingahe afite imyaka imyaka itanu kuva avutse cyangwa se kuva bamenye ko afite icyo kibazo cy'ubumuga ababyeyi be ntibarongera kubonana urumva amaze umwaka barabazi se bambwiye ngo RIP ngo imwire bashaka iki ariko ibyo ntabwo ari byo njye mpereza agaciro kuko icyo gihe narababwiye nti RIP ibashatse banihisha kandi ni ababyeyi be so
bagomba kushaka ntubwo bamuguza n'ababyeyi be urumva so apana ngo ngo bakurikirane ko bataye umwana bagasha kuko babuze kuko iyi ndirimbo twakoze Jay Polly niwe wabimbwiraga neza aravuga ati tuyikore ku buryo na mama w'uriya mwana azumve iyi message aze gusura umwana we nibura amuhereza isaha imwe so that umwana yumve ko afite mama we donc yari message ariko nashidutse byabaye binini nabikoze nziko byoroshye nkuko ari music kuko n'ubundi ni music ariko ibyo uyu mwana byo byabaye binini nabyo byatumye ngarukamo because umuntu arabyumva akababara abandi barajya gusura umwana mu bitaro turashaka mama we wenyine nta polisi nta ribu ntaki azibuka ko kibagabaga kibagabaga ntagari urugo ntakeneye gukina afite abavandimwe bavukana so Ariko numva ari inkuru babashe ariko wagakwiye kumenya aho byinshi wenda kugira ngo nabadukurikiye hari umuntu ushobora kureba akagira umutima wo kuba yafasha uwo mwana ahubwo n'umwana wenda wababwira kibagabaga rwariye hese yitwa nde atuye mu bitaro bya kibagabaga iyo ugiye ukamubaza bahita bamukwereka oya ubuyobozi bwaho burabizi ko ibi birimo ubuyobozi bw'ibitaro bwaho kurenganzira bwo gukora indirimbo nganzira bwo gufata aya mafoto ye yo kwisura ubundi ibi ngibi ntago wabikora byoroshye harioprosesi bicamo kugira ngo mbe mpagaze hano ndi kubivuga nerekana n'amafoto so icyo gihe rero iyo ugiyeyo ushobora kubabwira uti hari indirimbo hari story numvishe y'umwana ura icyo gihe bigera muri process kugira ngo mumuke ariko mwari nimwatuye njyewe kuko ibi bintu ntabwo nari mbimenyereye nta nubwo mfite fondation ifasha abana bameze kuriya nta nubwo ariko kazi kanjye ni ukuririmba so niyo mpamvu hatagira n'umuntu wenda umpamagara ngo ha tujye gusuzira umwana wawe ahubwo ngenda barangira ahantu atuye mu bitaro bya kibagabaga urazi ukamubaza ukamubona njyewe anytime ndamubona yitwa godance cyangwa vuba undi muntu wese wamushaka ubwo yanyura muri mu buyobozi bwaho akavuga ati numvishe indirimbo numvishe umwana utuye hano mu bitaro nashikaga kumufasha oya n'ukumufasha birasanzwe n'ukumufasha byumvikana reka twihute cyane hari ukuntu bigaragara ko ibijyanye na muzika wenda wari wabiparitse ariko si ibintu noneho by'impeta ko mbona impeta zabaye nyinshi cyagenze gute se ubu nyine amemada wafuto none se wumva ngo byaciyemo none se nyine ni uwuhe mwaka 2014 bivuga ngo 2014 ahanini ikintu cyatumye kariya yawe usa nk'uyihagaritse wari ugiye kwita ku mugabo ku muryango kiti umuryango wari utarajya guhashira ibyishimo n'umuntu ukora hip hop reka mubwire ukuntu ibintu bimeze urumva mu buzima bwanjye nitwa njye niyo mpamvu ukina n'indirimbo y'umwana wanjye nkunda abana niyo mpamvu n'uriya mwana yambabaje nkunda abana so umwana wanjye noneho nabyaye music abantu bayibamo barabizi imeze nk'aho nayo ari umwe ikenerwa kwitabwaho umunsi wose iyo uzareba abantu bose iyo bamaze gufata izindi nshingano biragabanuka kubera ko ntabwo wamwabonye muri studio umwana wanjye ari kurira ifu ko mbanza kumuhoza nabona kujya muri studio rero urebye ahanini urugo ibyo bindi nagiye mu bya farming by'ubuhinzi n'ubworozi byarantwaye cyane binyambura umuziki ariko still umuziki narawukunda ibitaramo ariko hari ibintu bivugwa ko uwo adakwina cyari uri mu rwanda igihe gishize ndakwina mu rwanda ariko sima fasi kubera ko njyewe ngo nanjye nakubuze ariko nakurenze ibintu wenyine bikiri mu buhinzi wenda ugera hose wenda ugera hose mu rwanda yego ntabwo nari mpari ntabwo ari uhari ntabwo nari mpari nabyo hari biri mu byatumye mpagarika kuko numvaga nifuza ko ikindi gihe nazabikora nzakora message nk'iyi hop nakoze ariko noneho nkanatangirira iwawe urabona ijya kurisha ihera ku rugo niyo nari kubikora ntari hano ntabwo nari gufiringa nk'uko ubunje nkuko umeze neza noneho ejo nshobora kugenda ariko mwaba mubizi so the communication yaba yoroshye kuruta uko njya gutanga ubutumwa ahandi kandi hanari iwacu ngomba gutangirira hano niyo nakongera kugenda bizaba byahereye wenda wakoze kugaruka ariko hari n'akandi kantu noneho katumye nibaza se ndakwiye kagarutse Jay Polly mwaje guhura gute ko Jay Polly nawe ino minsi ishize kubera icyo ari we wahisemo Jay Polly rero
ni the kind of another story because Jay Polly akundu yaje icyo gihe nice kwa muganga ndi kwandikaho natekereje kuri storytellers umuntu urapa kabisa ugira ngo ari kuvuga inkuru kubera yari babaje nabanje gutekereza kuri diplomat buriya buryo arapamo ndongera ntekereza urumva already Riderman we twarakoranye dufite n'ukuntu he's like my brother duturuka hamwe kumwaproachinga ntabwo byari kumva ariko Jipol afite indirimbo yitwa akanyarira jisho yakoze muri gahari yacu iriya story y'akanyarira jisho narayikundaga so numvaga nshaka kuriya imeze aba ariko tuza kudukora indirimbo noneho bihuza yuko nawe tuziranye twari tumaze iminsi tubonana kumwaproachinga ntabwo byiza bingo ahubwo musanze umuhaye umushinga hope mweretse nti umwana baramutaye kwa muganga indirimbo bimeze gutya gutya ABCD mera nk'umuntu nyine urumva iyi story umuntu yumvishe mwebwe muri abanyamakuru mu bashop ariko wewe noneho yumvishe nk'umuhanzi numva n'uburyo arapamo afite feelings twavuye navuye kwa muganga ndamubona Jay Polly tujya kureba Made Beat ariko iryo joro ryambere ijoro ryiza kuko iko nabishakaga niko byagenze turayikora hope kabisa reka wenda tutajya kuri cyane nk'umuntu wakanyujije reka duha abantu babiri umurongo wa telefone kugira ngo bakuvugishe banakwifurize n'ikaze dore ko ubumaze igerega nawe warabuze se are you back cyangwa uzagize ariko wabonye story ibyo bituma na Sandra Milaje shout out to you ndabise Sandra bari kureba shop ibi byiza ariko natuza I'm back. Yes, la pita lui rere. Hello? Yes. Hello? Meze fresh, o meze ute? Meze fresh. Ah, witwa nduherereye he? Witwa Bosco. Eh. Mere kabeza. Yes Bosco, dakwinura muzi. Ah, yaratwika yaranya ngo ni isugi neza. Ngo ni isugi neza. Eh. Ari icyo ushaka kumubaza cyangwa ushaka kumubwira? Ndamukunda cyane kabisa. Urakoze cyane Bosco. Arakumva nawe. Ndakumva. Sante sana. Urakoze cyane. Eh. Isugi karabikoze n'ubu ngubu. Isugi rikunga hari n'indi mfite. Ariko ubundi ko tutaravuga isugi iriya story ni true story lezi iriya ni true story hari umuntu wajyaga ko akubwira ko utari isugi nyine no uko ni isugi byagenze murabizi namwe bijya bibabaho hari igihe abantu batangira kuganira ngo mama sararoga uko sararoga I don't like that why amasugi aracyariho umuntu akaza akakubwira ngo kubera iki sari isugi mama we sararoga ibyo bintu niho byatangiriye turi muri studio na Bulldog na JC ndababwira ariko amasugi abaho ndababwira reka I was by that time the one that I was baravuga wabikora tugende twari turi muri studio naho hameze tugende tubivuge biba birabaye hitira niyo ndirimbo nzi yakunze Abitian TV hello hello Yes, wakwitanduye rere hehe? Ni BTN TV. Yego. Yes, ni kuri BTN. And it's called Slow Money Mere Kabeza. Yego. Ano akabeza ko numva bakunda The Queen cyane. Umeze neza? Yego, meze neza biragenda. The Queen si wamubwira iki cyangwa hari icyo ushaka kumubaza? Ndamukunda cyane, afite ijwi ryiza, ngiye mbere nari kukari mushiki wa Nakari mushiki wa Riderman. Eh,
Saka kwa za kuririmba live. Mhm. Ubundi abakaza kudusubiriza mo isigi twarikunda bize cyane. Eh iyo ni ushaka ko iririmba live? Eh ushaka iririmba live. Ariko dakwinya ari yarabivuze kandi ya true story yari isugi. Reka wenda ama telefone turekeraho abiri twavuze nayo ngayo. Cyane ko ni minota ibiri kwiruka. Yego. Dakwinya. Urahitamo flow. Reka ariko dukore iyo mwisugi. Ariko oya isugi byararangiye. Flow. Flow araba ni bakundi indirimbo. Reka muki. So if you can be your best friend, if you can Uri best friend, Uri chuti magara, Ubana na uija we mbona na kovisa. Uri best friend, Uri chuti magara, as long as you love me. Yeah, tandukanya nabo bazaba gushaka, bamara kubona ipinda bakagukatira. Burya nibyo bibagenza, bashimishwa no kubona turiri mba indirimbo z'agahinda. Naho ngonje. Wow, your best friend, your best yeah, friend. He is my best friend. Turiririmba indirimbo z'agahinda. Cyo tubabaza Satan. Kwabaza Satani n'abambari be bose. Kindi abwire ababyeyi batabana cyangwa bafite gahunda. Message y'uno munsi n'abanyarwanda buri rusange. Sinzi if you don't mind. Twa playing a hope ubundi tukagaruka muri mood ya message kuko iyo ngiye gutanga message na ni ibintu ntekerezaho akanya gato kugira ngo ize kuba ari message ifatika wenda bakina hope gato abantu bakayumva ubundi nkaza mbwira abanyarwanda na karimbo yise hope ariko kanarimo nyine na message ishobora kugutera ikiniga wabo wiceye hose ngira ngo wabyumvise ni uburyo umuntu ashobora guta umwana ndetse ukareba ugasanga uri umwana bari gitamba mboga biba bibabashe twira ka message ku munsi da queen message ndayihereza aba mama na aba mama abandi bantu bose bihangane maybe tuzababwira ubutaha so aba mama bandi kubivuga kubera hope kubera uyu mwana watawe kwa muganga ababyeyi mwese muri kuri BTN iyo tuzi uburyo cy'ibikorwamo kugira ngo tugasange turabizi process bicamo icyo gihe rero ushobora guhitamo kufunga cyangwa se kubyemera yuko umwana yajya mu nda yawe umwana yarangije kugera mu nda yawe nabwo uzi ikintu kirimo nabwo uzi ikintu Imana yateretse urumva njye mfite abana babiri ndabizi process ubuninda izi imbere yukajya kwa muganga bakakubwira umwana ameze neza arakina igihe cyo kubyara kikagera umwana akaza you don't know what you have inside in you icyo gihe rero ndashaka kugira ngo mbabwire ngo tugomba kwakira ikintu cyose Imana iduhaye kubera uriya mwana ikintu azira no kubera urabona ikibazo kiba mu mugongo abana bavukana yavutse afite ikibazo mu mugongo iwabo bananirwa kubyakira kubera ko atavutse ameze nk'abandi ariko bameze neza kuko urabibona kwa muganga baramubaze bagikuyemo none se mamuye aza akamubwira niki njyewe ubwo ikibazo nagize kumwe abantu bavuga ngo bariyunga baraje bahuze abana n'ababyeyi babo ndi kwibaza I can't imagine ukuntu umubyeyi w'uyu mwana azaza akamubwira kandi n'ibindi byinshi byamukorewe bitari ngombwa ko umuntu abivugira kuri televiziyo so ndashaka kugira ngo ababyeyi aho bari bose nituba dutwite dufite abana mu nda dutegereze ikintu Imana yaduhaye uko cyiza cyose kimeze tuyishimire ntabwo navuga ngo tunyuma tujye tubavuza n'iki urumva wenda batinye inshingano ko muri iyo ndirimbo urumva ko naririmbye ko yatinyaga inshingano azagira ariko
yuziko ikintu imana yaguhaye munda ni cyiza ukumva uko expecting ikintu cyiza ugahora muri positive niyo umwana yaza afite ikibazo umwakira umeze neza so message yange y'uyu munsi ni kuba mama kuba byeyi kuba damu kuba kobwa umuntu wese utegereza kuzitwa mama mu buzima bwe nabona ko hari usoro rwageze munda azahita ashimira imana amenye uti yaba ari umu ntabwo ubuze ngo ni umuhungu ntabwo ubuze ngo ni umukobwa ntabwo ubuze ngo azavuka acumbagira yes my message ni yo kuba byeyi tugomba kwakira ikimana duhaye uko cyaba kimeze I'm going to go to the house. Ubw'indirimbo kubw'uyu mwana kubw'ababyeyi bose bapanga kujugunya abana babo kandi barangije kubabyara igihe cyose nzaba mpari Alright, reka mbone nshimira abantu wese twabanye saa 12 zuzuye tukomwe ku munsi w'ejo saa 12 none nyagasana cyo twinjije ubuzima ibi bizaza ari umuziki kimwisha amagambo saba ari makiya dore ko cy'ikoromesha Ko biba bimeze kwa kane no kwa gatanu nitegeko Nikumwe ku munsi w'ejo video yayo ni mvuba cyane video urumva video ya hope nkuko bari kutubona aha mu minsi mike noneho turi kuvuga kuri video kuko iyi ni video lyrics twashatse kugira ngo abantu bumve cyane kuko amatwi amaso ashobora kureba ukagira emotions kuko ni video nziza ndamushimira cyane Medisa ne turi kuyikorana afite script nziza yabarangaza ugiye nabonye yabarangaza tubibone kuko ni nziza ukuntu iteye emotion na melodi nayo iryoshye naravuze rero reka mbanze nsohore ubutumwa bamenye ko hari abantu batabana babo bumve ahasigaye video ntabwo iri butinde ni vuba cyane hashoboka nzamanira muri mu bambere nzaye wakoze cyane Alright Trezor twigendere turi kumwe ku munsi w'ejo cyane cyane Imana ibamugisha ko twabanye mwese